Amahoro y'Imana, nshuti bakunzi, bashuti bacu mwese aho muherereye. Nk'ibisanzwe rero, tugiye gukomeza inkuru yacu ya Buranga, episode yayo ya 8. Reka tudatinze duhite dukomeza. Duheruka Samweli na Buranga basohoka mu rupangu muri iryo joro n'ibikapu byabo, ariko ngo bagere ku muhanda, Buranga yibuka ko hari akantu yibagiriwe mu rugo. Gusa Samweli amubwira ko agomba kubyihorera bagakomeza urugendo. Bidatinze bahise bafata moto maze berekeza iy'icyaro kwa Samweli. Mu by'ukuri Buranga byari byamuyobeye, ariko nta kundi byari kugenda uretse kujyana n'umukozi wabo atarazi n'aho ataha. Bafashe urugendo rw'ijoro na za moto, urugendo rurerure rwafashe hafi isaha n'igice. Ku bw'amahirwe bageze mu rugo amahoro, nubwo bwari bwije cyane ari mu gicuku. Bageze kwa Samweli barakomanga, nubwo bari baryamye, umugore wa Samweli yarabyutse arabakingurira, atungurwa no kubona umugabo waje nijoro, ndetse ari kumwe n'umwana w'umukobwa w'ikizungerezi ukiri muto. Gusa Samweli nk'umuntu mukuru yarabibonye ko umugore we hari icyo atekereje. Binjira mu nzu, bicaraho gatoya. Samweli atangira kubaza amakuru abo mu rugo: "Mumeze mute se hano?" "Turi aho, ariko muradutunguye cyane." "Yabibaho ni uko nyihanganira, niko byagenze nyine, biba ngombwa ko nza muri iki gicuku." "Uyu mushyitsi se we amakuru ye?" "Ya, iby'uyu ni birebire, iby'uyu mwana w'umukobwa rwose ntabwo byoroshye, gusa ndabikubwira ntuje, reka turuhuke." "Aha ubanza ari na birebire byo rero. Ubwo se kugenda igicuku nk'abajura, basi iyo mutegereza bugacya, Ntabwo mwari kuza ngo mugere hano. Humura wigira ikibazo, niko byagenze. Erega wihangayika, ndakubwira ibyo ushaka kumenya, kuko ndabibona ko wagize amatsiko ndetse n'ikibazo muri wowe." "Aha, icyo nabona se ni iki?" Umugore akimara guhigima yahise ahaguruka, arangije ajya kuryama. Samweli yasigaye muri salo ari kumwe na Buranga, bisa n'ibimuyobeye, ariko ntiyavuga nabi. Arahaguruka ajya mu cyumba cy'abana be, ahamagara Buranga, araza amwereka aho yirambika hatari hameze neza, dore ko n'akamatora baryamagaho kari gato, karacitse kandi gashaje. Yararyamye, Samweli nawe ajya kuryama. Ubwo Samweli yari mu buriri n'umugore we, baraganiriye, maze umugore asobanukirwa impamvu Buranga yazanye n'umugabo we, kandi arabyakira. Reka twisubirire kuri Yves, wa musheri wa Buranga. Mu masaha ya mu gitondo kare kare rwose, Yves sheri wa Buranga aho ari byamucanze. Kuva ejo ari guhamagara nimero ya Buranga nticemo. Ari iwabo aho yitegura kwerekeza aho akorera ku ishami rya kampani yabo. Naho abo kwa Kabasha, iwabo wa Buranga, ni mu gitondo kuri uwo munsi nyine, ari nawo munsi wo gushyingira. Abakurikiye inkuru, ndagira ngo twibuke neza ko abaraye muri urwo rugo bose baraye banyweye ibinini bisinziriza. Nyamugore, nyina wa Gaju, niwe wabyutse mbere, ariko abyukana imbaraga nke cyane, kandi amasaha yagiye nayo, dore ko byari bigeze mu ma saa 5. Izo saha ubundi ntabwo byabagaho ko muri urwo rugo barenza saa 1 bakiryamye. Nuko nyamugore mu kubyuka asanga nta muntu ukoma, mu kureba ku isaha asanga bwakeye kare, aba arabadutse ajya gukomangira ba Buranga. Gaju nawe uko yakabadutse abona urufunguzo hasi, ararufata, arakingura, maze nyina arinjira. Iyi niko yemwe bako, nta soni mukageza aya masaha mukiryamye koko? Mu kwitegereza neza, Gaju ari wenyine mu buriri, ibintu byose bya Buranga, nta na kimwe kirangwa mu cyumba. Niko Gaju, Buranga ari hehe? Ahari we banza yabyutse, nibwo nkikanguka kandi urufunguzo ndusanze hasi. Nyamugore yaratunguwe ngo iki? Yahise agana ku muryango wo hanze mu gikari, asanga hakinze, arakingura, asohoka hanze, agize ngo arahamagara Samweli, abura umwitaba. Mu gusunika urugi rurijyana, ageze mu nzu asanga Samweli n'ibintu bye byose ntawe ukirangwa aho ngaho. Abasubiye mu nzu, ahamagara umugabo we, amubwira ibyabaye, ko Buranga yaba yatorokanye na Samweli, bose bagwa mu kantu. Mu mwanya muto, hashize nk'isaha, kuri gate kwa Kabasha hari imodoka nziza nshyashya, ya yindi dusanzwe tuzi. Ihoni riravuga, nyamugore ajya kureba. Mu gukingura igipangu asanga ari Didasi uri mu modoka, waje yimejeje neza, aje gufata umugeni we Buranga. Nyamugore no kumwara ariyumanganya, ngahore Hey! Uyu mugabo uje gufata umugeni we se mwokabyaramwe, biragenda gute? Dahira ko hadaca uwambaye. Miliyoni yabahaye se barayifite ngo bayimusubize? Aremera se ko bamujyamo ideni? Naho muri episode y'ubutaha, ndabakunda cyane, ciao ciao.